Aha, nageze nyine kwa Beni. Nsanga kankuye ntaho hari yaragiye. Uvuze ngo kibye uravugisha ukuri? Nawe yarambiye ngo nishaka gusubira mu rugo. Nzahora muri uru murungu musazi ibi byanze n'ibi byanze n'ibi byanze abakozi byanze abagore byanze ibintu byanze muze nzabigirana. Nzahora muri uru murungu musazi ibi byanze n'ibi byanze n'ibi byanze abakozi byanze abagore byanze ibintu byanze muze nzabigirana. Cyakora reka mureke mpoze kikereka mbonye aho njyana uriya mwana nkamureresha ubundi hano nkaba njyenyine burundu hano nkayibanira n'inzoga abantu nkabareka kuko ndabona ntakigenda. Ahubwo reka mureke ibyo kuvuga ngo ukayibanira n'inzoga ndashaka kuzigabanya kuko inzoga ntabwo ari umuti w'ibibazo ahubwo zongera ibibazo kuri wowe. Reba uburyo nari maze gushyira ibintu ku murongo mvuga ngo ndabigeze gusa inkoza igihe ariko n'ubundi nta gikuba gicitse nshamaze agenda nyine nakugera nicyo kuba ariko wabyemereka mbyikorere. Oya nta kibazo nzagerageza ngo ufashe kureba akana kuba nta kindi wavuga nyine umupfu niwe ufata hano ukamuza nyine ikora ibyo wishakira nta kundi kuko ni data wanyise nabi na ndu n'icyakiye nakoze ikwiri kuko ibintu byose bihora buvandavanye nta kiryuha nta kigira gute nzahora muri bikoko hano rekana nigende yo nari ngiye kanza akanyenyeri kiyohereza injyana deya amakuru deya uraho uraho neza muyo yego amakuru nageze i Kigali nyine ariko nako nageze mu rugo kubera nyine n'utubazo nasanze mu rugo nihugiraho sinaguhamagara ngo umubaze uko umeze gute ibibazo bimeze bite diya ibibazo mbwira ngo ibibazo gute Nagaribyo kuvugira kuri telefone muyo n'ibura byinshi hari byo twaganiye ariko hari byo tutakubwiye. Kisinzi kuki duhora mu bibazo umuntu atajya ruhuka. Oya niko bizageraho birangire ngenda byize kuko ntabwo kuba hari ukora. Sinzi ni byiza bizaza dushaje dore ko turi no gusaza niba bizagenda bite sinzi diya nyine nanjye ndaho nyine nabyo ibibazo byangira bya hano mu rugo nyine ariko ntacyo nakora kindi barabameze neza n'ubu turi kumwe ndamufite aho nicaye hano hanze nawe urabyumva nase ntuzi ukuntu abana bakura ahubwo se diya ubundi mutuye hehe ko numvaga nshaka kuko nibura twabonana tukavugana mutuye hehe ngo kibagabaga diya mana yuzi ko ndatangaye uzi ko none se kubizi uzi ko duturanye neza neza ndatangaye uzi ko njye natekerezaga niba muba ahantu hafi nibura muba za Kicukiro cyangwa se ndamukaba muba yenda nka za Kacyiru ntabwo natekerezaga ko ari hano hafi kweri twegeranye none se diya wabona umwanya nibura tugahura tukavugana
ubwo nubundi na shaka uburyo nza tugahora tukavugana kubera ko ndumva mbikeneye cyane hari ibintu nshaka kukubwiraho kandi nyine ubu ngubu kubera ko twiyunze nta kibazo gihari ntago hari ibyo ntabahisha kandi nta nubwo ari byiza tugomba kujya tuganira mukangira inama urabona nyine ntago mba norohewe mukanamfashe rega muzi n'ubuzima bwanjye ahubwo ubwo umwanya ubone ufite umwanya reka noneho jyewe nshaka uburyo nashaka umwanya sibyo ubundi ngo ushake tuvugane Nora se Nora amaze kumenyera nyine tumaze kumenyera Nora ni kibazo nuko atazi kuvugira kuri telefoni mba mugwaye mukavugana Nora babasha kuvugira kuri telefoni nubwo dore abanyaka telefoni ntacyo nzareba niba byashoboka urabanariga gutwara umwana mu ntoki simba imenyereye nshobora no kumujyana nkanarirwa kubera ko ataramenya no kugenda neza ngo yigenze bikangora ahubwo wowe bibaye byiza yenda bigushobokeye wazagira no mu rugo ukamureba yabaye mukuru cyagese wageze mu rugo ryari nahageze kare nta kibazo nibura ko giye nabanje nyine kuzenguruka hano henshi nageze mu rugo yego nange hakibona ariko nyine urumva hari ahantu nabanje kunyura bose de bambira gufite ibibazo nabonye natwe ibibazo byatwiziringiye ubwo ngo Moses noneho ngo ashaka kunsezera ngo akagenda yampaye none byanca ndabyo icyo ndi gukora none umwana nisigarana no mwana najya mujyana ku kazi ndashaka undi mukozi ko n'ubundi byari intambara urabigenza ute suku natekereje ndareba niba nshaka undi mukozi ibyo yakaza hari umuntu aza ngura ngo baranzasanga n'inzu yayijyanye ni ikibazo kandi nanjye sinamusigarana muri iyi minsi nubwo nari ngize hari utuntu nari mpugiyemo ubwo nyine nanjye ibibazo nakubwiraga ni birebire buriya twaraganiriye ariko hari byinshi tutakubwiye nakubwiye ko ndi kwa Ben ariko kwa Ben nyine ni ibibazo mama we yageze gutya arahaza ahaje nyine yanyishimira yanyiyumvamo urumva akarwanirira wa ibuka wa mukobwa ugeze kunshimuta bikamutesa ibyo bintu byamutesa biracyagaruka nzi ko ibyo bintu byarangiye nyine uwo mukecuru ntashaka ko umuhungu wa nshaka ashaka ko ashaka uwo mutesi bibi ntambara ndwana urugamba mama rwana urugamba biba gutyo noneho ahubwo iya karani bagiye kanora imana yanjye nari nzi ko idosiye y'uriya mutesi yavuyeho rwose ibyo bintu bitaki kugenda nyine yavuyeho pe ariko nyina wa Ben ntabwo yamwibagirwa wumve ko ngo bari bagiye gukora ubukwe neza umunsi wageze bari bukore nk'ejo ari uyu munsi birangira Ben ngo acitse ariko ntabwo wabimenya none wumva ikibazo ahubwo nikoreye umukobwa w'inshuti yanjye witwa Bita Baraje sinzi nimba umunsi twariganaga twa ku kigo kimwe umukobwa muremure w'igikara ndumva ariko umukobwa ndumva asa n'umuntu agira atya ndangira umukozi uwo mukozi ni murumuna wa mutesi mbega ibara akurangira murumuna wa mutesi agera aho ngaho atangira arwana urugamba ngo agomba kurwanira mukuru we ngo akabana na Ben nuko ngo ibintu arimo Ben byose ngo bikaba iby'uriya mukobwa ako wageze ngo ako mwamwigishe gusoma ibi bintu ni Moses wabikwigishije sinzi ahantu yabikuye ibintu ndebera nuko ako muyobora uyu mwana nuko nyine kubera ko kumwirwa nanjye ego mana nuko wumva urugamba turimo byoroshye ariko rero reka nkubwire yane uracunga izamu ryawe urugamba utaza kurugwamo mutesi kuba agarutse bwa kangahe diyana no yatwara ubuzima bwawe reka nkubwire muyo kuba umukecuru witwa Kankuyo ari we mvuga ko ari mabwa ataratwaye ubwanjye uzi ko yanagambanye agafata undi muhungu akanjyana ngo angire umugore cyangwa nicyo njyane ahandi hantu kure
Nkahaba iminsi irenga icyumweru. Icyo gikomere ni wagikwigiye mama Diane bandagaraga turi. Iki gikomere yarafasha nsanga mu cyumba cya Beni ndi kumusasira mfata umutwa abawashije kuri gari derobe. Iki karakantu bafunguza ka gari derobe kabakanjonje mu hano. Biki? Ariko se umukecuru arashyarura iki? Icyambere cyose uzagutunga. Yaretse umwana we agashaka uwashaka. Ntabwo mbizi. Kuba rero ibyo bintu bita. Ubu ngubu cyakora amahirwe mfite. Uza amahirwe mfite. Uwo mukobwa naramwirukana. Eh waramwirukana. Ashize nk'imisi ibiri rwose. Amviriye mu rugo. Yako numva urugamba ratoroshye. Uwo mukecuru amukizwa n'iki urabigenza gute? Uwo mukecuru nawe yaragiye. Ubu nsigaye na Ben. Ariko uwo mu buryo yagiyemo yagiye yibye amafaranga Ben. Yibye amafaranga Ben. Ben yamushyize kuri konti arangije nyine kugyanga b'umusimbura. Arangije amafaranga yose aragendera kwa muganga. Ayisubirira mu cyaro. Bakecuru imunguzi barabwira. None si yibye amafaranga w'umwarangu wabihwate. Simbizi. Nose ugashaka kugaragaza iki? Nanjye ntabwo mbizi. Ahubwo harimo urugamba rukomeye. Witonde wa mwana we. Umenye ubwenge ubwo dore ikintu cyiza gihari rero namara kugira wowe na Ben n'ubu ni umuntu z'abantu wowe gera Ben urukundo rwanyu murebe uburyo mwagana icyo mwakora kubera ko abanzi banyu bo ntabwo bakwifuza ku mubantu ariko kubwanyu mugomba kubana ariko mukamenya ko mufite abanzi mukamenya n'uburyo mubana mugiye numva n'ikintu cyaba cyiza ahantu mwabaga mwana hiruka twahimuka aho kuvuga gira uti tugiye kuhimuka kubera iki amafaranga yose ko yajyanye se nta mafaranga Ben ahagije afite yo gukoresha ndabaho umuti nyine turajya mu nzu iciriritse kandi ntabwo bizatubuza kugira nyine kwishyura dia ntabwo byoroshye mana yanjye dia rero reka ngende mugutwaje werekeze none reka nkwereke ikintu uzamfasha sibyo ubwo mugiye kwimuka uzakwereka aho tuzimukira kubu ntabwo nakujyana ahantu tu sibyo hanyuma rero nanjye nzaza mbasure hanyuma mbonane na Deni mvuga rero uyo nanjye nzagusura rwose nta kibazo rwose wahita umpamagara ubonye umaze kwimuka niyo haba umuhamaza menshi uyo nta kibazo nzakora kuko uragiye kwe bose ndagiye tu umuze kuki utagiye wemera inama nkugira kuko ni ukuvuga ngo inama ugomba kuzumva ariko noneho nawe ukiri mu kwiga ntabwo n'agakazi kawe kandi turi umuvandimwe pe hasa umuvandimwe wawe niba ari bizinesi yawe wumva agiye gukora kuko nawe kuko iyo yitekereje uwayize ugiye kuyunguramo iki afite abakiriya benshi se basi ugiye kumufasha bimeze bite ntabwo mbizi niba afite abakiriya benshi cyane ko n'ubundi niba yanyiyambaje ngomba kumva nkabanza nkareba uko bimeze mama yanjye uze kuko ndabigira n'imboze nibura nari nzi ko nibura uzatinduka amarenda y'ina nk'ibyumweru nka bibiri nkaraba nakwegera ngashaka undi muntu uze ndabigenza bose nta kundi byagenda gusa nyine nanjye nzageza no kuba hafi cyakoze pe ndagushimira kuko warandeze hari aho navuye hari aho nageze n'ukuntu nsigaye meze ndakeka kariho kuko kuva nakitwa gukora akazi nkaka nta wundi muntu nari nakorera ngombane nawe neza nk'igihe tumaranye ndakeka banze navuga ko ari nawe muntu wa mbere nakoreye kuva tukiri no kumwe undi muntu ndumva twaramaranye nk'amezi makeya kandi nabwo ntabwo byagenze neza nk'uko ubu ngubu bimeze so niyo mpamvu rero ndikubwira ati ndagushimye warakoze kandi nzajya nkuba hafi nzajya ngerageza kugusura nzajya ngerageza no kuguhamagara mbega nyine ntabwo nzakwibagira maze ibyo ngiye kumbwira ngo uzansura ngo uzamba hafi bizamfasha iki oya biza none se ubu ushobora gutekereza ko nubwo ngiye umuti wa merezayo oya ntabwo ariko bimeze kandi ugomba kubyihangana nawe ugomba gushyira mu gaciro ugatekereza ukumva umuvandimwe agaciro umuvandimwe agira maze wagakwiye kunyumva n'ukuri wagakwiye kunyumva ahantu amafaranga aguhanye menshi sinagukize ukumva 90 umuvandimwe azayaguha kuvuga ngo umuvandimwe ejo nugera ugasanga umushahara muke urumva bizagira iki gihe tugeze mu muntu ashaka inyungu ashaka iterambere sibyo maze se nk'uko ubivuze kuko twatangiranye nigeze nkurya nigeze nanga hari ukwezi nako mu myaka hafi ine tumaranye hari ubwo nigeze nkuhambara n'igice cy'ifaranga maze kuko uhambaba ari ukandira umwana niba ni wowe muntu mwari mumaze kumenyerana yari amaze kukumenya akwisanzuraho ku buryo niyo najya mu kazi atagira ikibazo mwakwiyanwa urumaze kumugabo kumenya kumugaburira kumwambika kugira ngo maze ubu nzongera ntangirane n'undi mukozi